twari turi kuva twebwe ku gisozi na ndi kuva ku gisozi dusa naho tuva mu muhanda twinjira Kicukiro njya mu rugo mu Kagarama. So nuva ngo tugeze rero Rwandex kwa kundi feruje ziba zigiye gufunga habura nari kuba narabaye amateka nari kuba narapfuye nibwo nari nyifata kuri flash nagiye kwiba amapera noneho hari umusaza yitwaga na finyere akutse amenyo kuvuga ko nyine yavugaga umunwa ari ukuntu uhombana. So rero aranyirukankana nitura hasi mu mugina hasi. Mapenzi yako ametosha. Sireka mbashimire cyane mwese badukurikirana kuri YouTube channel yacu ni Ibyamamare TV. Nshimire buri muntu wese wamaze gukora subscribe n'utarayikora rero nawe mubwire nti aka kanya niko kanya keza cyane ko kureba aho ngaho hasi hari ibyo mutuku yanditseho subscribe n'ukandaho ugakanda no kunzogera byegeranye. Ndabizi neza ntashidikanya yuko amakuru yacu azajya akugereraho kugiye tukugeza amakuru y'Ibyamamare amakuru y'imyidagaduro abagezweho hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Nkuko mumenyere rero buri munsi tuba dufite abastari cyangwa se ibyamamare abantu batandukanye baba bafite icyo bakora muri showbiz ya hano mu Rwanda. Turabegera tukabaganiriza bakagira byinshi batubwira bafite yaba ibishya yaba projet bari gutegura byose n'ahandi wabisanga atari kuri YouTube channel yacu Ibyamamare TV. Kuri ubu ngubu rero uwo dufite bimeze nabi, lockdown yari imeze nabi n'ubuzima ntabwo burajya ku murongo urebye neza ariko Imana yaturinze. Amazina yanjye nitwa Bobo Sylvestre, niyo mazina yanjye. Ndi umuramyi yego nkaba n'umuhanzi. Nkuko mwabyumvise rero turi kumwe na Bobo Sylvestre, ni umuramyi akaba n'umuhanzi. Lockdown yari ikomeye n'uyoroheye abantu bose, byarabagoye ngira ngo byari ibintu tutamenyereye gufungiranwa mu nzu. So kuri njye rero byari nanjye bimumere ariko byanabaye umwanya mwiza wo gutegura no guhanga ibihangano byiza bijyanye n'igihe. Rero nabonye umwanya wo kwitegura wo gutegura umuziki wanjye wo kugira ngo nzane ibintu byiza ku bakunzi banjye, ngira icyo nzabaha kizima kandi kifatika. Yego, indirimbo cyangwa se igihangano nari mbazaniye nayitangiye mu kwa 11 ariko haza kubaho imbogamizi bigeze mu kwa kabiri kwa 2020 indirimbo muri studio irasibika. So rero imaze gusibika nongeye kwisubiramo nyuma ya lockdown kwa kane ngira tuzaniye ni proje imeze gute wayibwira abanyarwanda kugira ngo babashe kuyisobanukira. Nabazaniye indirimbo nshyashya iri mu rurimi rw'Igiswahili yitwa Yametosha cyangwa se urukundo rw'Imana ruraduhagije. Yego, iri mu Giswahili gusa cyangwa harimo n'izindi ndimi zivanze? Iri mu Giswahili gusa kuko turi muri East Africa, n'abanyarwanda benshi nabonye ko bazi Giswahili navuze why not reka nkore Giswahili kugira ngo birusheho kuturyohera na East Africa n'abandi nabo bisange muri icyo gihangano. Yego, kuki wayise Yametosha? Inspiration yavuye he? Wagendeye kuki uyiha iryo zina? Inspiration uko yaje nabonye ukuntu umuntu ashobora kubaho yangwa cyangwa se yaratereranwe cyangwa yaragize ikibazo akaba byatuma asubira inyuma. So rero ndavuga ngo ese umuntu uri muri iyo situation yakeneye iki? Abakeneye urukundo. Rero nibwo nahise numva yuko umutima wanjye mvuga ngo urukundo rw'Imana rurahagije. Yametosha yani urukundo rw'Imana ruraduhagije. Umuntu uri muri situasi ikomeye urukundo rw'Imana rurahagije. Hari icyanditswe kiri muri Luka 15:11 avuga ku mwana w'ikirara, yagiye afata ibyiwe abijyana mu gasozi arabyangiza,
amaze kubyangiza aburuko abaho ubuzima buramunanira ariko nyuma yaho aza kwibuka ko afite umubyeyi so agaruka mu rugo rero n'umuntu wese waba uri muri situation ikomeye cyangwa se mu bibazo bikomeye namubwira ngo hari umubyeyi ruta abandi babyeyi rero agaruke yani mapenzi ya Mungu yametosha urukundo rw'Imana rero rurahagije nawe yagaruka Imana yamwakira yego iyo ni story yakubayeho cyangwa wenda n'ubuzima bwabaye ku bandi cyangwa se nk'umuhanzi iyo story yavuye iyo story n'ubuzima bwabaye ku bandi narebye mbuzana mu buzima rusange ariko nkeka yuko n'udukurikiye wese ntawe bitarabaho yuko yatereranwa yuko yahura n'ikibazo cyo kwangwa yuko yahura n'ikibazo cyo gukora ibintu nabi cyangwa se akajera umutungo nabi yahawe cyangwa se uwiwe yakoreye ariko nyuma akaza kubona yuko nta kindi asigaranye usibye gusa kureba nimba Imana ishobora kongera kumugira impuhwe ikamutabara yego okay nizere yuko rero mwabyumvishe ni urukundo rw'Imana buri urukundo Imana idukunda ni urukundo tutagereranya n'ikindi kintu cyari cyo cyose ni nayo mpamvu buriya Imana ariyo ya mbere mu buzima bwacu nk'umuntu uri hano kuri iyi si sinzi wenda niba waduhaho akapera gatoya Mungu we heye Mungu wangu Mungu we heye Mungu wangu Mapenzi yako ametosha. Mapenzi yako ametosha. Kwangu, kwangu milele. Kwangu, kwangu daima. Inua. Personally, mu by'ukuri iyi ndirimbo. Nasanze muri ubu buzima. Umuntu abaho ngaho rimwe na rimwe hari abantu batereranwa hari umuntu uba yaratereranwe sometime akabura urukundo rero ubwo buhamya bushingiye aho ngaho mbese hari umuntu uba warabuze urukundo maybe biterwa nuko yavutse maybe biterwa naho yakuriye hari reaction tujya tugira cyangwa se uko imivugire yacu igatuma abantu bakwanga nyamara wari mwiza wari umwana mwiza wari umuntu mwiza ariko abantu bakakujajinga kubera ko ufite karakteri cyangwa se personalite rero nuvango nsanga abo bantu barababaye badafite urukundo ariko ndavuga ngo nubwo urwo rukundo rw'abandi bantu rudahari ariko hari urundi rukundo hari urukundo Imana ibakunda Imana irabakunda Yesu arabakunda cyane rero niho nababwiye nshingiraho nga ndavuga ngo yametosha umva urugo rukunda Imana yo ibakunda rwo rurahagije mbese nago rukeneye rundi rwiyongeraho buri Imana yagukunze abantu nabo baragukunda Imana yagukunze iguha amafaranga iguha ubutunzi kandi ikintu nabonye nuko iyo ufite amafaranga abantu nabo baragukunda kuko baba bafite icyo bagukeneyeho hari ikintu baba bashaka kukubonaho rero nasanze Imana igihindura ubuzima bw'umuntu ikamuha urukundo none rwa rukundo ikamuha nakantu yamuha nakantu rero ugasanga koko bitumye yongera no kubona urukundo yari yatakaje kuko nimba urugero nkawe nimba njyewe mfite ikintu nakumara mu buzima ntago wandeka ntago wanta ariko usanga hari abantu kubera ko badafite ubushobozi batameze neza financial bashobora kwangwa bashobora kutagira ijambo mu bandi rero naho bishingiye niyo short testimony naho bishingiye yuko uwo muntu watereranwe hakiri ibyiringiro kuko hari umukunda cyane uduteze amatwi abyumve ko hari umuntu umukunda cyane kandi waramukunda ku buryo yatangana byose ibyaremwe byose byaremwe nawe kandi n'ibiri ku isi byose byashyizweho nawe nuvango rero iwe mu gukora mu biri ku isi kaguha nakantu gatonye bwo gusa Ewan njyewe nabahamiriza yuko abeshaho neza nanjye ndi ubuhamya bw'ibyo ngibyo by'uko Imana ihindura ubuzima ngira ngo mu kiganiro twakoranye ubushize navuze testimony navuze aho navuye ariko uno munsi ntago ariho ndi kubera ko hari umuntu nkunda kurusha abandi unyitaho umunsi ku wundi murakoze uba wabihamiriza abandi yuko koko urukundo rw'Imana rukomeye cyangwa se ruhagije rero iyi ndirimbo ndi kwitunganya nahuye n'ibintu byinshi sinzi nimba ruko navugaga ku rukundo ari nacyo kintu gikomeye ku rukundo rw'Imana rero kubazayireba
nashizemo amashusho nuvangwa amashusho yayo arimo nambaye ibishura hose wagira ngo ndi nko kuhantu ku musozi cyangwa se ndi gusenga cyangwa se meze nk'abakera muri Bibiliya abakera bajyaga gusenga nkuko tuvuga ba Eliya n'abandi bakozi b'Imana batandukanye rero nuvango nabonye urukundo rutangaje muri indirimbo hari ibintu nkabikunye kuvuga nje gusangiza abantu byambayeho bigaragaza kuko ino ndirimbo ifite n'ubuhamya kandi n'abandi bantu uru rukundo ndi kuvuga ruzabarinda haraho navuze mu gice cy'anyuma ndavuga ngo urukundo rw'Imana rurakurinda ruragutungisha rurakwambika ibintu byose ngira ngo urwo rukundo ruduha byose rero ndi gutunganya indirimbo maze kuyirangiza narayirangije bayimpa kuri flash bayimpaye kuri flash nayo niriwe neza umunsi wakenze neza ngeze hariya nayo ndi kuri moto ngeze hari Rwandex hari nka saa mbiri n'iminota 40 gutyo saa mbiri n'iminota 40 nkora accident moto yari intwaye ikubitanye n'indi mbese njyewe ndarenga ndazamuka nikubita muri kaburimbo mbese zarakubitanye nge ndazamuka ko ntari mbyiteguye nikubita muri kaburimbo ariko nabonye igitangaza kidasanzwe abo twari turi kumwe nari ndi kumwe n'umotari arakomereka cyane umugenzi bari batwaye uwo motari arakomereka cyane ariko natangaje Imana yanyeretse rwa rukundo nari ndi kubiririmba ariko ntazi ko nanjye byambaho so nuvango narebye ukuntu nari ngiye mu rupfu mu kanya gato iyo moto mwakubitanye gute iyo yavaga he mwe mwavaga twari turi kuva twebwe ku gisozi nari ndi kuva ku gisozi dusa naho tuva mu muhanda twinjira Kicukiro njya mu rugo mu Kagarama so nuvango tugeze rero Rwandex kwa kundi feruje ziba zigiye gufunga habura amasegonda makenya noneho indi iyanje moto yari intwaye irinjira amasegonda ya isa naho ifunze no mu ruhande rwo hepfo turukamo indi moto iri mu vuduko wa 80 nayo bitarafungura habura amasegonda nk'atatu angahe rero bigeze hagati moto zita zikubitana icyarimwe none zinakubitanye numva ko feruje yari iri gufungura nuvanga ubwo n'imodokari zari zigiye guhaguruka ke turakubitana dukubitanye none duhita tugwa nyine turarambara mu muhanda tugwa mu muhanda tuguye muri kaburimbo urumva harimo na risque yuko za modokari zari kudukandagira umupolisi tugira amahirwe umupolisi yarahagaze hafi yacu ahita hagara mu muhanda hagarika za modokari mu byukuri abantu bari kutureba kakanya nari kuba narabaye amateka nari kuba narapfuye nibwo nari nyifata kuri flash iyi ndirimbo niyo mpamvu nabwira abantu ngo mu byukuri muri situation yose urimo urukundo rw'Imana rurahambaye kandi nirwo ruturinda nirwo turubesha nirwo rudukora byose mu byukuri navuga ko navuye mu rupfu kuko nabonye ukuntu umuntu afa mu mikino mu kanya gatonya n'ejo bundi nta nubwo arashira igihe kinini mu byukuri abandeba barabireba nta n'ibisebe mfite kandi nikubye muri kaburimbo kandi umotari wari untwaye moto yese ishwanyagurika nawe arangirika hano ku rubavu nuvango we ngira ngo yahise ajya kwa muganga ariko njyewe nta nubwo nagiye kwa muganga nta nubwo nakomeretse n'ahantu hamwe kandi nakoze accident mortel rero urukundo rw'Imana rurahambaye vraiment nahise mvuga ati Imana urabinyeretse koko yuko rwa rukundo wavugaga ndi guha abandi kubabwira ko utanga urukundo koko urukundo rwawe ruranandinze nahise mbona ari ikintu cy'igitangaza nasangiza abandi nkabwira ngo ino ndirimbo uzayumva izamufasha mu buzima busanzwe urwo rukundo ni rumujyamo ruzamuhindura kandi rubimindure n'ubuzima murakoze iyi ndirimbo wasohoye video lyrics zayo ubu nizo ziri hanze ubwo twavuga yuko nyine ikiri audio video tuyitegereze ryari video nakwizeza abakunzi banjye ko ndi gusenga Imana kugira ngo impu ubushobozi ariko ndabizeza yuko Imana izampa ubushobozi nkayikora kuko irahenze ariko hamwe n'Imana ndashaka kuza gutanga ibyiza ndashaka umuziki mfite inzozi yuko umuziki w'u Rwanda wajya ku yindi ntera twakora ibintu byiza ku buryo bijya ku rwego internationali n'abanyamahanga natwe bakazajya batwigana cyangwa se bagakora ibintu byacu
muri ubwo buryo rero ndi gushaka kugira ngo nzaye nkora ibyiza ngerageje ariko ubushobozi buracyabo rero nagiye kubishya nzagerageza kugira ngo mbikore vuba bishoboka ariko nanye ndabyifuza indirimbo ikintu nyikeneyeho nkeneye uko ikwira hirya no hino ku isi yose nkeneye uko igera kuri igera ku bantu biri no mu bintu biri kumbabaza cyane usanga wavunitse cyane warekuye imbaraga zawe urabizi wenda ukuntu umuntu aba yavunitse adepense amafaranga urabizi ukuntu abahanzi bavunika so wajya kubona ukabona ntago iri kugera kure ndifuza yuko yagera kure pe rero n'udukurikiye wese abaye kayigera abandi akayisheringa nanjye abafashije kuko icyo nkora ni ukugira ngo hagire umuntu byibura iyo ndirimbo ifasha itabara mu bihe bikomeye hagire umuntu uhumurizwa aho se yuko ari uwizakuraho ikamuvana ku buzima ikamujyana ku bundi ari nacyo nkivuga cyanjye ndirimbo yakangahe kuri wowe n'indirimbo n'indirimbo yanjye ya kane yego izifite amashusho ni zingahe muri izo ndirimbo enye izifite ifite amashusho ni imwe yitwa yego izindi ni video lyrics umuhanzi wese iyo akora umuziki utoze abari kumurika muzingo cyangwa se album ujye ubiteganya cyane ndabiteganya cyane haryari byagorana kuko icya mbere cyo gusohora album ibanzirizwa no kubanza gusohora indirimbo rero nta mvuga ngo urugero ngo ngiye gusohora album tuvuge mu kwa cumi wenda nk'abantu nabo wenda barabizeho gakenya hari igihe ujya gukora indirimbo muri studio igihe wifurizaga ko isohoka ntisohoke igihe wifuzaga ko irangira nk'ibyabaye kuri iyi ngiyi ntirangire so izo ni imbogamizi zijya zibaho ariko zitabayeho njye nshyiramo periode nke ku buryo indirimbo ziramutse zikwiriye zajya kuri album nahita rwose nyirekura kuko album yanjye rwose n'izina nashyiraho wenda rirahari navuga ko rihari kuko nuva ngo njyewe album yanjye izaba yitwa ndakwiringiye nuva ngo rero nakwizeza abakunzi banjye yuko album yanjye izaza vuba pe ntago izatinda kubera yuko ndi kurwana no kurekura indirimbo vuba hamwe n'ubushobozi hamwe na support inshuti zanjye cyangwa se abo bankora indirimbo bishobotse ko ziboneka vuba nayishyira hanze rwose murakoze okay yitwa Bobo Sylvestre yatuzana indirimbo nshya yise Yame Tosha tugana ku musozi rero ntago twagenda tutabahaye kuri cya gice cyacu cya nyuma ni fun time aho tuba twidagadura na nyine n'umuhanzi tugira ngo tumucarenginge na waducarenginge se nk'uko mubizi ikiganiro cyacu ntago twarangiza tutidagaduye nyine ngo twidagadurene n'umuhanzi aducarenginge natwe tumucarenginge kugira ngo ikiganiro kibashe kuryoha Bobo mu buto bwawe ni cyo kintu wigeze ukora ukumvura kotoye na nubu ngubu ukabukigitekereza ukavuga uti kabisa hariya narakotoye urakoze mbajije akantu gakomeye ariko nkavuze ntago ngira ngo akantu nakoze numva ndakotoye mu buto bwanjye nagiye kwiba amapera noneho hari umusaza witwaga na Finyere yakutse amenyo kuvuga ko nyine yavugaga umunwa ari ukuntu uhombana so rero aranyirukankana nitura hasi mu mugina hasi kari mu tuntu nakoze numva nanjye ubwanjye iyo nkibutse numva kanteye isoni banyirukankana ukiri umwana cyangwa se mu buto bwawe ni mu buto bwawe ni iki wumva ukavuga ati njye mbaye mukuru ikintu najya nigurira kurenza ibindi ni iki ngiki mu byo kurya se kuko nayizeye ni mu buzima busanzwe njyewe guhera mu buto bwanjye
ikintu numvaga nimba n'umuntu mukuru nzakigura nkumva ndi fieri ni yawurute numvaga twa yawurute rwose nazani ninagahantu nkatugura nkigurira wajya gukabona se mu rugo bajyaga bakakuzanira bajyaga bakazana ariko kakaba ni nka kamwe urumva nyine ukumva nyine ntago bishize inzara kumva nyine ukuze watugura ari nka twinshi ariko iyo ukuze finally umva ari ibintu bisanzwe nicyo kibabaje mu rugo ni hehe harya ubu ngubu aho navukiye ihuye wageze Kigali ryari kigiye wari ufite imyaka ingahe nageze Kigali bwa mbere hari muri mu bihumbi muri 99 yego icyo gihe uko byanga bikunda hari ukuntu wumvaga Kigali niko wahasanze uko nahumvaga numvaga ari umujyi ukomeye ariko nsanga n'ubundi ni umujyi ukomeye nasanze batarambeshyaga kuko nayo mvuye Butare kandi Butare hari hasi cyane hari haciriritse so ngeze Kigali rero nakundaga kuba ndi hano Nyabugogo batari ubaka ino etage oncle wanjye ni yari afite mutuzu yacuzamo turatuzu twamashira hamwe so rero nirirwagamo hariya nacuzaga restaurant so rero numvaga nari ndi ku mugitu yego mu buzima bwawe nakahe kazi wakoze ukavuga utaka kazi karagayitse kuri njyewe kazi nakoze kagayitse ko ari twinshi se nakoze tuzi twinshi numva ntago wenda kazi ntago kaba kagayitse none hari ukuntu umuntu yiyumva bitewe nkurikije wenda nk'uyu munsi nk'umuntu ugenda mu modoka duhura wambaye costume urabona yuko nyine uri umuntu kabisa wihagazeho muri Kigali urumva rero bitandukanye n'icyo gihe njyewe ndumva iki nakoze numva kiratangaje nigeze guhinga yego narahinze n'isuka ndumva ari byo bintu nyine nakoze n'amaboko yanjye numva nyine biratangaje ariko still nahingiye amafaranga 300 yego ibice ni 300 atagira ngo nini so zihora utahanye cyangwa watashye isazi itageze mubyizi narawutanye ariko umva ikiraka ntago bari bajyanye bari bajya undi muntu naje namwe se ko ari hanini nange wampaye nkayinga agace gato kampaye turuwasa ndumva narabikoze ibyo ngibyo numva nyine ariko kanakoze numva nyine kare gatangaje ariko akazi kose ni akazi icyo gihe 300 yari afite agaciro icyo gihe hari nko muhe mwaka hari nko muri 2002 gutyo ni ryari wagenze mu modoka bwa mbere uvuga ngo nakandagiye mu modoka bwa mbere biragoye kubyibuka ariko biragoye kubyibuka ko njye nakuriye mu mujyi nubundi mujyi wa Butare wagendaga modokari twari dufite abaturanyi bafite imodokari ku buryo aguha lift so rero biragoye kubyibuka okay dusoza umwanya wacu wa fun time reka nkubaza akabazo ufashe miliyoni ugakuramo kabiri hasigara kangahe miliyoni ugakuramo kabiri hasigara 198 ufashe miliyoni ugakuramo rimwe hasigara 199 okay arabarijya rero bagira ngo ukuyemo rimwe hasigara amazeru gusa hasigara amazeru 6 okay reka mbashimire cyane rero nk'uko nabibabwiye uwo twari turi kumwe rero ni Bobo Sylvestre ni umwe mu bahanzi babaramyi bakunzwe cyane hano mu Rwanda wumva baririmba neza bafite amavuta y'Imana ariko navuga niwe twari turi kumwe muri aka kanya rero ikiganiro twagiranaga reka tugisoreza ahangaha nawe niba hari ijambo yageza ku bakunzi be kugira ngo tubashe gusoza reka tumuhe mikoro kugira ngo abashe kudusoreza ndetse asoze abahana kapera kugira ngo twumve yuko nyine dusoje turi no mu mwuka murakoze ndumva ikintu nabwira abantu badukurikiye nabasaba support nabasaba kugira ngo
banshyigikire vraiment ndabikeneye nkeneye inkunga yawe nkeneye kunshyigikira nujya ku ndirimbo yanjye ukayisharinga ukayumva uzamushyigikiye rero ndumva ari icyo kinabasaba abadukurikiye vraiment nge ndabibisabiye banshyigikire cyangwa se bashyigikira umuziki muri rusange bashyigikire n'abandi atari nanjye njyenyine bashyigikira abahanzi twese muri rusange ariko nanjye ndimo nanjye ndimo rero social media zanjye kuri YouTube channel nitwa Bobo Sylvestre kuri Instagram ni Bobo Official 250 kuri Facebook nitwa M Bobo Silvo n'izindi ntarageraho nzazigeraho rero ndumva ari ibyo ngibyo ndabashimira namwe yuko mwanyakiriye kuba mwampaye umwanya wanyu ni ibintu by'agaciro Imana ibahuga umugisha kwangu kwangu milele kwangu kwangu daima kwangu kwangu milele kwangu kwangu daima inua okay arakoze cyane Bobo amakuru yacu nakagaruka nizere yuko niba waruri kudukurikirana utarakora subscribe uyu ni umwanya mwiza cyane wo kureba aho ngaho hasi hari buto y'umutuku yanditseho subscribe nuyikanda ugakana no kunzogera byegeranye ndabizi neza uzajya ubona amakuru yacu mu buryo bwihuse ushobora no kudusura kuri website yacu ariyo www.ibyamamare.com aho ngaho urasangaho amakuru atandukanye yabayo mu Rwanda ndetse no hanze yarwo nkubwire yuko twibanda ku byamamare amakuru y'imyidagaduro abavugwa hanze y'u Rwanda ndetse no mu Rwanda ciao ciao.